Nacho za nakemwe. Ubwo rero katwizirako bazaca imanza rwose bararamye wa magari. Bazarara. Ikindi tugarukaho rero mu kanya gatatu duhamagaye abafana. Ngine cha ugarukaho abafana noneho. Ndizera ko abantu barimo gutegura match siri tu Rayon Sports kugira kimyinjirize Rayon Sports inengwa ibintu byinshi ku myinjirize y'abafana. Protocole yabo ibiri very poor. Nizere ko this time wazabikora neza. Abantu bakajya mu gicoro bakwiriye baguze. Kirimye gucuza amatiki ibihumbi mirongo ingahe muri stade yakira abandi ibihumbi. Nicyo nashaka gusabira abareyo ngewe. Ugasanga umuntu abantu bavuye imusanze Nyagatare baje kuri match baguze tike ibihumbi mirongo itatu. Yavyagaze ahagaze hani mu bitisha. Ukaje kumagarika mu biti. Oya abareyo twiyubahe kuri match. Abareyo muteguri match nye kwa butumwa butomoye. Mujye mwubaha abantu. Niba muzi ko musanura amafaranga kuri stade nuko abafana bayatanga mukwiye kubaha pe ariko se buriya reka reka manza uzakantu ruvuye na bafite ibikorwa abafana batunze niba batunze equipe ya Rayon Sports biba bigayitse kubona umuntu waguze ticket ya VIP aje mu gihe gikwiye cyo kwinjiza atakerewe match ukawumbwira ngo VIP ariko se niyo yakererwa ngo VIP yuzuye ukajya kumwicaza mu bigori yaraguhaye 30-50 it's ridiculous ni ibintu biteye isoni. Rayon Sports byo bintu nizere ko kuri inshuro vraiment twiyubahe kandi twubahane pe. Lorenzo ntabwo nashaka guca mu ijambo. Aba n'abantu babagabo bakorera amafaranga bakora ngubahe. Reka tujyane muri uru buryo. Ngubahe pe. Ngiye nshingiye ku butumwa bw'umuntu unyandikiye. Ati mwaramutse neza ruvu yanga mutubarize iriya company igurisha amatike. Turi kugura tike SMS ntizi. Nabonye abana bivuga hano. So rero mwatubariza bakadufasha murakoze cyane. Uyu mufana ubwo basamu nabandi ubwo tumwe bote ruhereza samu copy yo tumwe ariko se yuko ari yaranze kugurisha kuri ya company ariko gice cyo nibaza icyo ntize avuga kuri reyo sibyo rore ibyo buretse gato ibyo avuga kuri reyo ubundi kibazo kiba ari cyareyo cyangwa ikibazo ni iki company ariko uko nigurisha amatike no si company bwiye Rayon Sports ngo amatike Kigali pe hajyamo ibihumbi 200 yarangiye Rayon Sports ikora hiye oya ntabwo kigurisha amatike arenze baragurisha amatike arenze abatikarenze barayagurisha ku isi barayagurisha kuko stade ruzura bashobugurisha 10,000 ni gute se stade yuzura ikari abantu bagira 8,000 hanze arabandi bandi 2,000 kandi stade y'abantu 25,000 ari ibintu bibiri ibyo ari icyo gihe rero turatandukanya case ebyiri barayagurisha case reba Rayon Sports niyo kwindiza abantu mu buryo bwa nyabwo mu buryo butari umuvundo protokoli nyine ikagenda n'abantu yishyuri icyo ni cyo reba kugura amatike buryo bwo kugura amatike si Rayon Sports aga Rayon Sports ni wona yashaka kugira ngo twumvikane icuruza amatike iyi kamera ari yitwa ngo kiruvuya yitwa yihera itwa ni uridi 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 ni komeza ibintu nka bya technology arenze guprofita birano guprofita rega guprofita abafana iryo guprofita abafana mukabagurisha amatike mudafite aho kubicaza ari abantu batatu ngiye mubwiza ukuri nibyo yongera kuba kuri inshuro wa line kwambere zazano nsabarura ko babambura uburenganzira bwo gucuruza ari amatike kuri stade ari abantu batatu kuko bira no gusuzugura abantu n'ibyiciro bitatu tureba birakabije wabo icyambere umuntu cyemwe muri sikari yaguze vya Rayon Sports ishinzwe kwindiza abantu n'umutekano wabo nka ekipe ya Kiri mugomba gukora ikintu bita logistics deployment kuburyo abantu binjira nta muvundo nta muntu kandagira undi nta muntu wicaye mu mwanya utaruwe urabyumva ibyo birareba Rayon Sports hari namakosa igikora aho ngaho ibintu urumva amatike ya VIP company yacuje Rayon Sports ikaza kwicaza amatumirwa bama invitation na seasonal tickets ibyo ngibyo buburetse seasonal tickets n'abatumirwa babareyo bakabicaza mu myanya yakicaye abantu baguza amatike bakajya muri nusu bakajya muri sikari ejo mundi saa 12 uzabureba hari icyo abanyamakuru abahicaye abafana itangaza makuru ne barya rasuzuguye ne byaragenze gute abanyamakuru bamaze gusobanura ibikoresho byabo kubera ko ahantu bicaye ntabwo rwose afite security ibi bintu twarabivuze itangaza ntabwo bakiritekereza abanyarwanda bamwe ibi kamera hariya media area yabaye fan zone my fan zone ne mahante ari yakiriye match apere yakiriye match abantu bakajya mu birere imena izana imodoka urumva izana imodoka zirimo abafana ikabinjiriza hariya kwitangaza makuru abafana bagera ku gihumbi ikabinjiza abantu no benshi bitangaza kuri match apere banyuza muri mu modoka kuri match ya kiyo kuri match ya Kiyovu ngiye nabwiye abantu yasirimutse akabasi kuri match ya Kiyovu nagiye kuri VIP gate ndinjira wasangaga aravuga ngo jya muri media area ndamubwira nti nta media area ikibaho niyo mpamvu aho ndi bwicare
ngomba kwicarana n'abanyacyubahiro ba Kiyovu Sport. Nibo babikoze. Kuko muri media area yicemo abafana babo. Nandi makipe nyatangarize. Ntimuzongere kumbwira ngo ninche muri media area kuko nta media area ikibaho. Niba rireyo nzajye nsanga umugenzi wanjye retired captain kwicarana tuganire. Senyo zabona tugiye muri stade amahoro. Mapeli de same. Azagira umugosa uzanyitambira ngo sinemere kwinjira hano gute. Urarufi agaratangaje. Babikoze. Amakipe yose mu Rwanda. Babikosori. Kugeza igihe muzubahira itangazamakuru mukagenera umwanya watugenewe tujyamo nta wundi muntu twivanzemo. Ejo nzakwitwa n'umufana hariya avuga ngo nduvuga singukunda akamukaza wita ingumi ntabwo ngembe ishaka. Ndicara nawe rero uzaba n'umuntu tuganira. Umufana uzankubitira muri stade ngo ntanyiyumvamo. Ngo ntanyiyumvamo. Wenda nicaranyije nawe. Urangabiza abafana wa ukamena imodoka z'abafana umuntu baramuhamagara muri match baramuhamagara muri match ngakorera live runaka akareba ndabikora mu bafana ahagaze mu bafana ari ifite ukabona baramurebye baramwegere baramusatiri ari kura gutera live ahantu muri media rena kuwa ari bano bari kora live ku mama sayi yaro ndimo mvuga ibyo hari umuhungu ushinzwe intebe za Rayon Sport mugufi tuwara tujyadirira na buri munsi uri wambaye dukoti tutu nkamwese sha ndogeza umupira maga anagira gasuzuguro ga classic ngwe nkano ngo twate inemo twaje ngwe nebe ngo twakodesha bitamo ngo kodesha ngwe nebe ngo kodesha ngwe nebe aho urabona ndo rumuga udashobora kwitara mu gitambara anyways ariko ikiriho cyo ninze nibyiciro bitatu Rayon Sport ifite makaboko kampani ifite makaboko abafana nabo bafite akaboko ese Rayon Sport kagibwira abafana baraza ibyo renze bavugaga bishobora kuba ari bakajya kwinywera amabyeri bakaza kubigwirira na 1845 muri match ya Derby ikipe yitwa Murera uraza 1845 urabizi ko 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 pakashize iyi message iri message ya chairman wa peri bafoto pourcentage igize ne maratwumva yego ati imigurishirize ya tike haba umubare cyangwa ibiciro biganirwaho na team yego iri bwakira ubwo ndetse na company igurisha amatike aha reka company ifataho dividends ndetse ni management ya team yemeza byose twinjiza bangahe don't blame the company aha ireyo ngarukero Renzo rero mugakunda amafaranga cyane ukavuga kaze mutakaze credibility ikipe ni ibibazwa hanyuma rero uvuga ariko icyiza Rayon Sport yasohoye ibiciro kiri ariko nabyumvise reka mbabwira hano ikibazo kiri company bifite aba amatike igomba gucuruza binyine bitewe n'imyanya ihari stade bayigenera baravuga ngo yinjize 2,766 akaba ari amatike ba uploading muri system ariko ikibazo gihari nicyo ngicyo Lorenzo yavugaga abafana bari buza kuza baje nk'abafana bimena ba equipe wenda tuvuge AP bakaza muri Coaster abo ntago babarirwa muri ya muri ya system muri muramyumva nubwo ngo numubare uje wiyongera oya AP iyo izari modoka zikinjira ku banyamakuru bakinjira ni bavuze ngo fan zone ariko bavuga ngo na fan club yanda arabikora Rayon Sport iravuga ngo twatumiye abantu 10 muri gikundiro forever abantu 20 muri match generation bakavuga ngo ni abantu 150 n'abahuri abantu 200 ntabwo babakuza muri system babyo bize ngo bimeze system zacuruza irangize ya myanya yose ya stade si byo gusa kubyicarira Rayon Sport isaba company mu buryo butomoye kwicuruza amatike menshi undi wi ibyo bintu nibyo byuvuga nibyo ariko wiruringa uti kuba Rayon Sport yumvikana na company bakemeranya gucuruza amatike arenze ubushobozi bwa stade barabikora bacuruza amatike menshi ntabushobora kubona bacuruza amatike 10,000 muri stade 270 muri make ntabwo nagiye gusoma ibaruwa yose ku wa gatandatu nimureke mureke mwiza ukuri abantu b'irubavu nuvuga ngo ikipe yatense twamenye ko ari abafana baraye batoranyijwe bahanishwa amezi atandatu yo kutazongera kureba etense ari ubusi meya wa rubavu we yahise azamo mbere y'ibyo byose avuga yuko ngo bariya ni tenseri yaje ngira yaje nyuma avuga ko bamubaza batabafana bimeze bite ati abo bafana sa bafana ba etenseri ntabwo tubazi n'abantu bitwikira umutaka wa etenseri bakaza kudusebya ekipe etenseri ubuyobozi ngo komite bushinzwe abafana baratinyuka abafana bahana abafana ngo amezi atandatu bataza muri stade icyo mbivugaho rero kimwe kwizigira njye nihuta Hari kwa gatatu
hari kuwa gatatu tariki 17 z'ukwezi kwa mbere 2024 ni mwishizo cya Etincelles cyatangiye abafana b'ikipe Etincelles bemerewe kuzamura banderole muri stade binubira uburyo ikipe yabifashwe cyane ko itari mu bihe byiza niya kangahe ibendebera niya 15 najya kuri bicisa na burayi niya ibanze itwari mane ekipe manuka mu kicoro cyane ifite 22 mu mikino 23 bamanutse akanya itimanuka abafana bemerewe kugaragaza ko atabyishimiye muri stade mu buryo babikozemo ntawe bateye ibuye ntawe bakubise ntawe bakomerekeje mu buryo bw'amahoro barabyemerera uburenganzira bwabo niba umuyobozi wa Etincelles yaremeye ko Etincelles isori barongo yahanye abafana kubera ko batishimiye uko ekipe yayifashwe umuyobozi w'ikipe Etincelles agenda muri miruware yo mu nzu yirebe mu ndorerwamo yibwiza ukuri yigaye meya niba abafana barahanwe n'ikipe kuba hakana ngo saba Etincelles meya wa karere ka Rubavu n'ubwo amaze igihe kirekire ari meya hariya niwe wasimbuye Camp Prosper yego ntabwo afite uburenganzira bwo guhita amafana Etincelles n'abatayifana kuko abafana bose ntabwo bazi ntabwo natetswe kuba yifana ntahita amayifana n'abatayifana kuva ngo saba abafana ba Etincelles ibyo bintu biragahitse cyane kuri meya w'akarere ka Rubavu ntabwo ari bishimishije bakeneye gusohora indi baruwa basaba abafana tariki 16 z'ukwezi kwa mbere hari kuwa kabiri nijoro umugabo bita perezida wa Etincelles yanditse mu rubuga rw'abafatanyije kuyobora ekipe avuga ko niyatagira igikorwa mu karere kabatabare ikipe ari buyirekure tariki 17 z'ukwezi kwa mbere mu myitozo yabere kuri stade ya Rubavu nyuma yuko batsinzwe na Gorilla umutoza wa Etincelles yataye ikipe Rajab myitozo yabaye kuri tariki 17 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka duhamagara mu buyobozi bwa Etincelles perezida wa Etincelles barimo bafite miliyoni 20 turamubwira ngo gira ikintu uvuga aravuga ati sinshaka kwiteranya na karere mafaranga barayafitiye ariko sinshaka kwiteranya akareshe kabyibuka muvugandira no hanze my own call mu bintu ngira nshobora kugira amadefo bayana sinya mbeye akarere kari karatanze miliyoni 120 abantu bakomeza gutaka babwira karere mwagize ikintu mukora mwagira icyo mudufasha akarere bwana meya watangaza ibyo ushaka kugira ngo urengere umugati wawe ari ku Etincelles mwarayitereranye muyifata nabi amafaranga mwayabahaye imitagiye kugira ngo abone ukuntu bahana babafana biterateranyije bishyura babanza kwishyura babanza kwishyura ariko ekipe yari yaratakaje amanota kubera kubera abana bigiye byarangiye kera tukira abana bajya bavuga ngo sinumvishwa n'imigeri nka moto kwizigi ikintu gito twabwira meya arajya gutongana n'abafana abafana nibo bari barwa isaba abafana abafana nibo batumye ikipe Etincelles ari yo yonyine mu Rwanda abafana nibo bahanye gutse babahanye bataza kukibuga ameza barabyemerewe ntabwo babyemerewe ngo mikorwa bya sport ameza 6 ngo mikorwa bya sport bya sport ntabwo babyemerewe bandika baro isaba abafana ikipe Etincelles niyo yonyine yatewe maga muri championnat ntabwo abafana babiteye musanze yitebaga babanze abafana batuyiterwa abafana yatewe maga cyambere none meri ari gushaka gufata abafana ngo none bateze musanze yikwi tuyampaga irubaga ewe munsi cyo uracyafite cyo kumubwira munsi mwiza ngenda gi reka mabwire twasoje tugira imana mugira imana biragushoka